Nisashimwe bavandimwe reka dushime Imana cyane kubwo umugisha iduhaye muri uyu mwanya izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Turanezerewe kuko Imana yongeye kudushoboza kuza muri uyu mwanya twiga bino byigisho bivuga bifite insanganyamatsiko ngari byose hamwe ivuga Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Rero Imana yishimiye kuduhishurira ubwiru burebana n'agakiza kacu, kandi ndararika buri muntu wese kugira ngo ahe umwanya ibi byigisho abirebe. Njye ku giti cyanjye naranyuzwe kandi Imana yabimpereye umugisha n'uyu munsi iracyawumpa kubera ibi byigisho bivuga kuri insanganyamatsiko, bidatewe n'uko ari twe tubyigisha, ahubwo yaba ari muri Bibiliya cyangwa mu bindi bitabo cyangwa mu byigisho mwiga. Iyi ngingo ivuga Yesu Kristo gukiranuka kwacu tujye tuyibandaho, niho hari ibyiringiro byacu. Twongeye kugira umugisha rero kuba turi kumwe n'umuvandimwe Nizeye Imana Innocent. Turagira ngo usuhuze abadukurikiye ariko kandi unatubwire icyo tugiye kwigana mbere y'uko dutangira kwiga, mbere y'uko dusenga kugira ngo dutangire. Turamutsa abadukurikiye mwese, bifuriza kugira amahoro y'Imana. Mu nsanganyamatsiko ngari dufite ivuga Yesu Kristo gukiranuka kwacu, muri iki cyigisho tugiye kureba ubumuntu n'ubumana bihurijwe hamwe. Nicyo tuza kwibandaho. Imana ishimwe cyane. Reka rero twicishe bugufi hamwe n'abadukurikiye dusenge Imana, hanyuma dutangire twiga ijambo ry'Imana. Dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimira umugisha uduhaye, kandi turagushimira kubwa Kristo waduhaye nk'umucunguzi wacu. None turagusabye kugira ngo uduhe umwuka wera n'ubwenge mvajuru muri uyu mwanya, duhane umugisha n'abadukurikiye binyuze muri iri jambo ryawe. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Umaze kubitubwira ko tugiye kwigana insanganyamatsiko cyangwa se ikisho cy'uyu munsi kivuga ubumuntu n'ubumana bwa Yesu bihurijwe hamwe. Ni ingingo bwa mbere, ni ingingo bibiri yivuga. Ariko kandi ni ingingo by'umwihariko irebana n'inama y'agakiza. Ariko icya gatatu kinababaje, ni ingingo idasobanuka cyane ndetse iteza impaka. Yego. Rero Imana igiye kuduha umugisha wo kutwigisha. Nsaba abantu badukurikiye kugira ngo niba ikintu bibiri ikivuze ukumva gisomwe muri bibiri, hari n'abantu bajya kubera abantu inkuru batabwira ngo Innocent yaratubwiye ngo ibyo bintu biba ari ibinyoma. Innocent cyangwa Paul cyangwa Joseph cyangwa undi mwigisha yasomye ibintu muri bibiri, dufatanya kubyizera. Ntabwo ari ibyacu, ni ijambo ry'Imana. None ni uwuhe murongo ibi bintu bibiriya ibiha? Bibiriya bivugaho iki? Urakoze. Niyo nzima kuriya bibiriya ni ijambo ry'Imana. Igihe cyose umuntu yiga Bibiliya, ubwenge bwose Imana yifuza yuko ikiremwa muntu kigira buboneka muri iri jambo. Amen. Abaroma igice cya mbere umurongo wa mbere kugira wa gatatu. Kandi dusaba abazajya badukurikira igihe twiga ibyigisho, mujye mufata Bibiliya maze namwe mwisomere. Niba na ngombwa igihe uri gukurikira ibyigisho uhagarike icyigisho, nurangiza ufata isomo nawe uryandike, uryumve neza. Ariko ibi bintu koko ni ukuri? Ni biri bivuze cyangwa n'abigisha babivuze? Uko niko kwiga. Abaroma igice cya mbere umurongo wa mbere kugira wa gatatu, nka kumwe dusanzwe twiga ibyanditswe byera, dusoma neza kandi mu buryo bwumvikana nk'uko ijambo ry'Imana ryabyanditse muri Nehemiya igice cya munani umurongo wa munani. Yego. Abantu bagasoma neza mu buryo bwumvikana, bagasobanura, abantu bakumva ibyanditswe ibyo ari byo n'ubusobanuro bwabyo. Yego. Reka dusome urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku gatatu. Yego. Handitswe ngo Pawulo imbata Yesu Kristo wahamagariwe kuba intumwa kandi watoranirijwe ubutumwa bwiza bw'Imana ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo mu byanditswe byera buvuga iby'umwana wayo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri. Nushaka uburekera. Ariko turazokomeza no hirya. Ubu butumwa buvuga iki? Iby'umwana w'Imana wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, niko ijambo ry'Imana rivuze. None ukomeza umurongo wa kane. Umurongo wa kane haravuga ngo kandi werekanywe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana mu buryo bw'umwuka wera, bigahamywa no kuzuka kwe, niwe Yesu Kristo umwami wacu. Aha hantu bavuzemo kamere zingahe? Ebyiri. Iyihe ni iyi? Kamere muntu na kamere y'Imana. Kamere muntu igaragajwe ko ari mu ruhe rubyaro.
rwa Dawidi kamere mana ivuze ko ari umuruhe rubya ni imana ni Yesu imana nyine imana kandi umwana w'imana yego buriya nicyo kintu abantu bakwiye kumenya ubundi ubu bwenge yo buhurijwe mu ntekerezo z'umuntu kubwo kwizera akabyizera uko imana yabivuze aba yakiye ubugingo buhoraho ariko hari ikindi kintu gikomeye cyane bavuze mahangaha bavuze iby'urubyaro iby'ubumuntu bwa Yesu nyine ukomoka mu rubyaro rwa Dawidi yego nta kindi kintu bongeyeho ariko bongeye kutubwira neza yuko kuzuka byo biboneka muri kamera y'ubumana gusa ntekereza ko hari no kugira ngo ubwo bushobozi abantu bazabashe kubwigiramo bazuke nuko bagomba kuzabasangiye kamere bivuze ngo kwa Dawidi harimo ubumuntu kandi bupfa gusa ariko ku mana harimo ubumana budapfa nibyo ibi rero nibyo bintu umuntu wese akwiye kumva niyo nzima rero kugira ngo dufashe abadukurikiye umugambi Imana ifite nuko dusobanukirwa ibintu tukamenya uburyo ubumana n'ubumuntu bigomba guhurizwa hamwe kuko icyambere bwahurijwe muri Kristo kandi ubwo bwahurijwe muri Kristo umugambi Imana ifite nuko ibi bintu natwe bihurizwa muri twe kamere y'ubumana ariko ikomoka mu ijambo ry'Imana na kamere y'ubumuntu ariyo twavukanye ubwabyo ibyo bintu nibihurizwa hamwe icyo twifuza ko gisumba ikindi ari cyo kamere y'Imana igasumba kamere y'umubiri muri twe tuzakira gukiranuka kw'Imana ari ikibazo ngira abantu bajya bakunda kwibaza kandi koko iyo ukiremereje nk'uko bakiremereza iyo bakibaza nawe ushobora gucanganjirwa n'ibyo bireye avuga ukabyibagirwa ndagira ngo ugitusobanure neza uko ijambo ry'Imana rikivuga tuvuze ibya kamere muntu ipfa kandi ibyo ntitudushidikanyaho na kamere y'Imana idapfa ariko bigeze ngo byabaye muri Yesu birema ikindi kintu cy'ubuyobe impamvu nyituwe nuko bitabihakana amahame ya Bibiliya bakakubwira bati ntabwo Kristo yari Imana ntabwo Kristo yari umuntu kubera ko yapfuye babashaka kuvuga ko Kristo atigeze apfa ko Imana itatwitangiye kuko baravuga bati ntabwo Imana ipfa igihe Kristo kuko baranakubwira bati Yesu ibintu yakoze n'undi muntu wese wari wese yabikora baramutse bakubwiye kuzazuka ejo n'ubundi wagenda ugapfa ibirebana no guhura kwa kamere y'Imana n'umuntu muri Yesu by'umwihariko murebana n'iby'inama y'agakiza kuko nibyo dukeneye gusobanukirwa ndagira ngo tubwire iki kintu ubundi ubu bwiru twiringiza abantu ko bazabusobanukirwa rwose uko bwakabaye cyangwa hari iby'Imana yageneye umuntu ari nabyo dukwiriye kwibandaho muri Bibiliya ducukumbura iki tureke iki buriya harimo ibintu umuntu ubwenge bwa muntu butazigera bwakira burundu kandi niko ibyanditswe bivuga turebe mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa 16 reka tuhasome handitswe amagambo avuga ngo si ugushidikanya ubwiru bw'ubumana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ifite umubiri ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka ikabonwa n'abamarayika ikamamazwa mu banyamahanga ikizerwa mu isi ikazamurwa igahabwa ubwiza ibyanditswe bitubwiye ko ibintu birakomeye cyane nayiriho ntabwo tugomba kubwira ngo ni ibintu byoroshye kubyumva ariko hari icyoroshye gisumba ibintu kwizera amen niko kutumenyesha ibyo Abaheburayo igice cya mbere kwizera niko kutumenyesha igice cya 11 Abaheburayo igice cya 11 kwizera niko kutumenyesha ibi bintu ubwo rero kubwo kwizera tugomba kwakira ibyo bintu ahubwo tukareba uburyo ibyo bintu bikorwa ariko uburyo Imana izabikorera muri twe iryo ni ibanga ry'Imana idapfa ikindi nakongeraho igihe abantu basesengura cyangwa bibaza ku bintu bya Bibiliya niba utari kubisesengurira kugira ngo bikize ubugingo bwawe ibyo bintu byihorere kuko biraza gutanga igisubizo gipfuye yego urabemera nk'umuntu ushaka kuzuza ubumenyi ariko utaza kugira icyo buhindura njye guha urugero usanga abantu benshi bafite amakuru y'ahantu runaka ariko ayo makuru nubwo bayafite uwabageze aho hantu ntibayakoresha reka wenda ntanga urugero rufatika ushobora kubaza umuntu dufate wenda nk'urugero nko gutwara imodoka ugasanga umuntu azi iriya nivora iriya ni akselerateri iriya ni vitesi iriya ni fe urabizi neza ngaho ujye mu modoka uyitwara ntayitwara ubwo rero n'ibintu by'Imana ntabwo ari ikibazo cyo kugira ubumenyi gusa ahubwo iyo ubumenyi budashyizwe mu bikorwa
ntacyo ushobora kumara umuntu. Muri iki cyigisho rero ntago biza kurangirira. Turaza kwereka abantu uburyo ibyo bintu bishyirwa mu bikorwa. Mu muntu. Imana ishimwe. Ture amagambo aboneka mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya kabiri umurongo wa munani. Kugira ngo twumve neza iyi nsanganyamatsiko kandi bidufashe. Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya kabiri umurongo wa munani. Handitswe ngo ujye wibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi akazuka mu bapfuye nk'uko ubutumwa nahawe buvuga. Aya magambo Pawulo yandikiye Timoteyo amubwiye ngo iki? Ati ujye wibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi akazuka mu bapfuye nk'uko ubutumwa nahawe buvuga. Uzi impamvu Pawulo yifuzaga yuko Timoteyo amenye ibi bintu? Iyo mpamvu buriya na Yohana yari yanditse urwandiko rwa mbere rwa Yohana. Tugiye kureba rero amagambo aboneka mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya kane. Turareba umurongo wa mbere n'uwa kabiri ndetse n'uwa gatatu. Yego. Reka dusome amagambo mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya kane umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo itandukaniro ry'imyigishirize y'ibinyoma n'iy'ukuri. Handitswe ngo bakundwa ntimwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi. Icyo aba ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana. Umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri ni wavuye ku Mana bugiye gake. Umwuka wavuye ku Mana umuntu yigisha ibyanditswe byera urangwa n'iki? Urangwa no kuvuga ko Yesu yaje afite umubiri. Ese ubwo ibyo bishatse kuvuga iki? Yihinduye umuntu. Yego. Kugira ngo abone uko ashyikira abaje gucungura. Kuko ubundi umubiri ntabwo ari uw'Imana. Imana ntabwo ari inyamubiri. Ahubwo ikiremwa cy'umubiri ni umuntu. Kuko n'abamarayika ntabwo ari ibiremwa by'umubiri, ahubwo ni ibiremwa by'iki? By'umwuka. Umurongo wa gatatu. Ariko umwuka wose utavuga Yesu utyo ntiwavuye ku Mana, ahubwo ni umwuka wa Antikristo wo mwumvise ko uzaza kandi none umaze kugera mu isi. Ubwo no muri icyo gihe hari abantu bahakanaga yuko gucungura umuntu bitashoboka nk'uko Satani abivuga. Kubera yuko abantu bahakanaga yuko Imana itigeze yambara uwo muntu. Kandi Yesu ntiyashobora kuza gucungura abantu atambaye kamere muntu. Hari ikintu Pawulo yagarutseho inshuro ebyiri. Acyandikira Timoteyo, acyandikira n'Abaroma. Yego. Pawulo gukomeza kwensista ko Yesu ari uwo mu rubyaro rwa Dawidi, ibyo bivuze iki? Yabivuze inshuro ebyiri. Iki kintu abantu dukeneye kukimenya. Hari isomo banditse mu Baheburayo ngira ngo hari wenda muze kuduhuriza. Kristo yagombaga gushushanywa na bene se muri byose. Yego. Kuvuga ko Kristo yagombaga gushushanywa na kuko hari igihe abantu turi buvuge ko wibuke Pawulo nyine akunze kuvuga ko yakomotse mu rubyaro rwa Dawidi. Yego. Mu Baheburayo bakavuga ngo agomba gushushanywa na bene se kuri bose muri byose. Yego. Hari ikintu abantu bagira ngo Yesu yiyambitse umubiri gutyo gusa nk'uko wafata ikintu ukacyorosa ariko kigifite ya kamere yakijana ku ijana nta kindi cyahindutseho. Kuba akomotse mu rubyaro rwa Dawidi bivuze yuko Yesu yari umuntu nkatwe, yagomba kugeragezwa mu buryo bwose nkatwe, noneho kunesha icyaha bikagaragaza neza yuko n'umuntu abasha kunesha icyaha binyuze mu kubigenza uko Yesu yabigenjeje. Reka dukomeze aya magambo. Kuko icyambere tubonye yuko Yesu yari afite kamere muntu. Ariko nubwo yari afite kamere muntu, Yesu yari umwana w'Imana. Twabisomye mu Baroma. Abantu bagiye batekereza yuko ibyo bintu biboneka mu isezerano rishya gusa, ko mu isezerano rya kera ibyo bintu bitarimo. Mu gitabo cy'imigani igice cya 30 umurongo wa kane. Imigani igice cya 30 umurongo wa kane. Imigani igice cya 30 umurongo wa kane. Ibyo bintu uvuze ni ingenzi cyane kuko natwe abantu benshi bazi bya Yesu mu isezerano rishya. Yego. Imigani kanange mpagere igice cya 30 umurongo wa kane. Handitswe ngo ninde wazamutse mu ijuru kandi akamanuka? Ninde wateranyirije umuyaga mu bipfunsi bye? Ninde wapfunyitse amazi mu mwambaro we? Ninde washinze impera zose z'isi? Izina rye ninde? Kandi izina ry'umwana we ninde nibuyazi? Aya magambo uri kuyumva? Bavuze umuremyi kuko bavugaga n'ukurema. Yego. Bavuze n'umwana we. Bavuga n'umwana we. Yego. Bivuze ngo no mu isezerano rya kera
batugaragarije yuko data wa twese afite umwana kandi n'ikimenyimenyi reka ayo magambo twongere tuyarebe mu gitabo cy'abaheburayo ariko tuyarebe muri zaburi zaburi ijana cumi umurongo wa mbere reka dusome zaburi ijana cumi umurongo wa mbere handitswe ngo uwiteka yabwiye umwami wanjye ati icara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyirira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe aha hantu havuzwe abantu bangahe babiri havuzwe nde nani havuzwe uwiteka n'umwami wa dawidi n'umwami wa dawidi kuri zaburi ya dawidi muri bible commentary bavugamo ikintu gikomeye cyane bakoresheje amagambo abiri baravuze ngo yehova yabwiye nde adonai kandi ayo mazina yombi avuga imana kandi ayo mazina yombi avuga imana kandi ibyo bivuzwe tutari mu isezerano rishya Yesu ataravukira mu isi bivuze ngo baduhamirije yuko Yesu ari iki ari imana ubumana bwa Yesu mu ijuru Yesu yari imana no mu isi yambaye umubiri ariko nabwo ari iki ari imana kuko ntaho ibyanditswe bivuga yuko yiyambuye ubumana yambara uwo mubiri ahubwo ibyo bintu byose byari bihuriye hehe muri we ibyo bintu uvuga nibyo kandi inama y'agakiza ntabwo yari gushoboka iyo Yesu adakora atyo yego kubera ko ubumana bwe bugomba guhuza imana n'umuntu yego kandi ubumuntu bwe bugomba gutuma inyoko muntu ishyikira ubumana reka wenda kugira ngo ibi bintu dukomeze tubyumve mu buremere bwabyo turi mu baheburayo buriya igitabo cy'abaheburayo Pawulo yandikiye abaheburayo kuko ubundi abaheburayo bari basanzwe bafite ibyanditswe byera ariko bagomba gusobanukirwa Kristo wari inama y'agakiza natwe rero tugomba kumusobanukirwa nitumara kumusobanukirwa nibwo tubasha kumenya uburyo umuntu wa kamere ashobora kwakira gukiranuka kw'Imana akagira imico y'Imana kandi yambaye kamere muntu cyane wenda abantu badukurikiye nagira ngo mbabwire iki kintu hari igihe abantu wenda baba bumva turi kwiga icisho nk'iki ngiki bakagira ngo ni amasesengura y'ingingo runaka abantu tuba tugamije ingingo yose yerekeye Kristo ifitanye isano n'agakiza kacu cyane rwose kandi uzanabirebe ingingo yose yerekeye Kristo Satani aba yarayibasiye mu rwego rwo kugira ngo abantu abatere kurimbuka ko kubura agakiza kabo niyo mpamvu rero kwizera ntigushoboka tutazi Yesu cyane Yohana 17 ko Yesu yavuze ubu nibwo bugingo uhora ko bakumenya ko bakumenya bakamenya n'uwo watumye ari none ikibazo cy'umwana w'umuntu bwa Yesu ntabwo abantu bakizi yego abantu bazi uruhande rumwe ruzi Yesu nk'Imana ariko ntabwo ruzi Yesu nk'umuntu kandi ubumana n'ubumuntu byahurijwe muri Yesu kugira ngo natwe bitugaragarize tubasha kugira kamere y'Imana kandi twambaye umubiri abaheburayo igice cya mbere turahera ku murongo wa mbere dusesengura ayo magambo yego tugere ku murongo wa 13 abaheburayo igice cya mbere abadukurikiye namwe mufite bibiliya zanyu abaheburayo igice cya mbere dore ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 13 yego urwandiko rwandikiwe abaheburayo igice cya mbere hari umutwe w'amagambo uvuga ngo icyubahiro Yesu arusha abamarayika yego kera Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo wo yashyiriho kuba umurago wa byose ari we yaremesheje isi ubwo Pawulo nawe ahamije yuko Imana muri iyi minsi y'imperuka ivugana natwe ikoresheje nde Kristo umwana wayo kandi twabonye ko Pawulo yabwiye Timoteo ngo mu bintu byose ukora ujye wibuka Yesu Kristo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi kubw'umubiri akaba n'umwana w'Imana mu buryo bw'iki bw'umwuka bivuze ngo aho uzigisha ugomba gusiga intekerezo z'abantu zisobanukiye ibyo bintu yego murongo wa gatatu uwo kuko ari ukuri abagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo ijambo riranejeje kuko hari abantu bajya bavuga yuko Yesu Kristo yaremwe ni ukuri abagirana k'ishusho y'Imana n'ubwiza bwa kamere yayo y'Imana uwo ni Yesu niba uvuga ngo Yesu yararemwe ngo ntabwo ari Imana ubwo ushatse kuvuga ko na kamere y'Imana yaremwe yego buriya nicyo kintu abantu batazi abantu Yesu ni umuremyi yego ibyo niko Yohana yabyanditse kandi na data wa twese ahamije yuko umwana wari imana tubabonye ngo Yehova yabwiye Adonai yego
bivuze ngo Imana yabwiye Imana. Yego. Data wa twese yabwiye umwana kandi niki ni Imana. Wenda turaza kubibona tumeze nk'abagana ku musozo twifashishije n'ibindi bitabo bisobanura bibiri kugira ngo duhamirizwe rwose ko Yesu ni Imana rwose, Yesu akaba niki n'umuntu rwose. Kandi ku byo bintu byabo Yesu azaguma ari Imana rwose. Ari n'umuntu rwose ibyo nibyo rero ndagira ngo nsaba badukurikiye kwizera n'iki ntabwo kwizera bisaba kugira ngo umuntu abanze asobanukirwe ibintu nk'uko wabyifuza yego cyangwa asakurikije uko yumva ibintu kwizera gusaba ko umuntu agomba kumenya niba ikivuzwe ari ijambo ry'Imana cyane noneho akizera ibyo yego nibwo umuntu nabaza uwo mu rubyaro rwa Aburahamu kwizera ntawe bihure n'ubushake bw'umuntu ahubwo nukuvuga ngo mbese aya magambo yanditswe n'Imana ubwayo ubwo yanditswe n'Imana ngiye umuntu ikiremwa gipfa mfite ubwenge bungana n'ubw'Imana ubwo ntafite ubwenge bungana n'ubw'Imana nakiri iby'Imana yavuze ndabyizeye kandi ko kwizera niko kuri kuko iri jambo ni ukuri kuryizera niko guhagarara mu kuri yego kuko impamvu icyo kintu ubwiye abantu ari ukuri ntabwo ari ukuvanga Imana ituyobora nk'injiji cyangwa nk'impumyi ahubwo ni uko tuzi ko Imana ari indahemuka ibintu by'Imana ni ubyizera nubwo butabisobanukiwe nta gihe kizigera kibaho ngo wicuze ko wizeye ibinyoma yego turi abantu barama igihe gito ubwenge bw'umuntu bwakira ibintu bijyanye n'ubumenyi umuntu afite n'aho ahereye n'ubushobozi bwo kwakira ariko Imana ubushobozi n'ubwenge bw'Imana birenze intekerezo z'umuntu niyo mpamvu kubera yuko wowe udashobora kwinjira mu bwenge bw'Imana ngo ugere ku rwego rw'Imana ugomba kwakira ibyo Imana yaguhaye kandi kwakira ibyo ngibyo nibyo bizakurema ishusho y'Imana amen niyo mpamvu iyo turi kwigana tubyakire kubwo agakiza kacu atari ukugira ngo abantu dukune dushyigikire bya amasesengura abantu bahoramo reka dukomeze hari turangize iyi mirongo umurongo wa gatatu uwo kuko ari ukuri abagirana ku bwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo kandi akaba ari uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu yicara iburyo bwikomeye cyane yo mu ijuru yego buriya iki jambo ry'Imana ritubwiya ni ikintu gikomeye cyane ngo kandi akaba ari uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze buriya niyo nzi hari ikintu gikomeye buriya nubwo icyo kintu turamutse tugisimbutse ntabwo badukurikiye bamenye amabanga y'Imana buriya mu ijambo ry'Imana abantu barindeye ko hari izindi mbaraga Imana izakoresha iri jambo bwaryo ni ryo mbaraga ibyo ni ukuri igihe Yesu yabwiraga ikirema ngo haguruka nta zindi mbaraga cyasabwaga muri iryo jambo harimo imbaraga ituma gihaguruka iryo jambo ritindeho cyane kubera impamvu ikurikira muri iyi minsi hari amadini nagiye kuvuga amazina yayo kubera ko ni menshi cyane tubona abavuga butumwa bakoresha ikintu kimeze nk'ikibaraga kigera ngo kinahirika abantu kikabatura hasi cyangwa kikabakoramo ibindi bintu ariko mu buryo wa mugani ubona ari supernatural power imbaraga ndengakamere ariko hano batubwiye ko imbaraga Imana ikoresha mu kugira ngo igire icyo ikorera ibyaremwe ni imbaraga z'ijambo ziri muri iri jambo igihe Yesu yavuga ngo umurwayi nakire nta kindi cyasabwaga mu magambo Imana ivuze harimo imbaraga ikiza igihe Yesu yaremaga akavuga ngo nihabeho iryo jambo ubwaryo ryari ryifitemo ubushobozi bwo kurema ntabwo byamusabaga gukoresha izindi mbaraga natwe iri jambo rifite imbaraga kuryakira uko rivuzwe ukarishyira mu bikorwa imbaraga ingana n'imbaraga y'uwavuze iryo jambo ikorera muri twe rero amagambo Pawulo yari yanditse ibyo bivuze yuko n'ibyigisho turi kwivuga Yesu Kristo gukiranuka kwacu ubwo gukiranuka kuzaremerwa mu bantu igihe bazabemeye iri jambo Imana ishimwe ni mu bigerageze mwemere iri jambo muryize mubeho uko iri jambo rivuga mureko mutakira gukiranuka kwa Kristo ibyo nibyo umurongo wa kane tugize ku murongo wa kane amaze kurusha abamarayika icyubahiro nkuko n'izina yarazwe riruta yabo mbese ninde wo mu bamarayika Imana yigeze kubwira iti uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye cyangwa ngo ivuge iti nzabase nawe azaba umwana wanjye kubyara Yesu kw'Imana abantu babyishyira mutwe ko ari nk'uko umugore abyara umwana
kandi Imana atari umuntu. N'ikimenyimenyi birasa nk'isezerano bagiranye uyu munsi ndakubyaye. Yego. Yabwiraga umuntu wumva. Yabwiraga uwumva nyine. Yabwiraga uwumva. Uyu munsi ntabwo ushobora kubwira umwana wabyaye w'uruhinja ngo uyu munsi ndakubyaye. Oya. Uku kubyarwa ni isezerano. Bagiranye. Bagiranye isezerano. Maze data wa twese abwira umwana we ati uyu munsi ndakubye. Data wa twese abwira Yesu ngo uyu munsi ndakubyaye. Yehova abwira Donayi. Yehova abwira Donayi ngo uyu munsi ndakubyaye. Iki kiganiro buriya ni umugambi w'Imana ko tugisobanukira. Ntabwo data wa twese yabyaye Yesu nk'uko umugore abyara uruhinja. Ahubwo ni isezerano ryagiranywe n'abangana. N'abafite ubushobozi bungana buri wese yibeshejeho. Yego. Maze barabwirana bati uyu munsi ndakubyaye. Uwabyawe nawe agira gute? Arabyemera. Buriya hari icyo bwo ushaka kutwigisha. Natwe uyu munsi Imana yifuza ko twakira gukiranuka ko ikatubwira uyu munsi ndakubyaye. Kandi rwose pe. Noneho twebwe. Ikaba itwadobuse kwa Dr. Sinzi ukuntu ikaba itwemeye nk'abana bayo. Itwemeye nk'abana bayo. Kubw'isezerano. Nibyo. Ni kubw'isezerano. Aya magambo yaratangaje cyane. Ni byiza cyane. Ariko soma mu byakozwe n'intumwa icyo cya 13 murongo wa 33 turebe ko havuga. Aho ngaho mwibuka ko turi bugeze ku murongo wa 13 muwe mugihari. Ibyakozwe n'intumwa icyo cya 13 murongo wa 33. Cya 13 murongo wa 33. Abantu badukurikiye n'ubundi dukomeye kugenda nako kwa rukundo abantu bakurikiye ibyigisho bya online wenda kuri YouTube cyangwa kuri televiziyo umuntu akumva ari gutega amatwi ariko turabigishwa ijambo ry'Imana. Yego. Abantu bajye bafata Bibiliya dusomere hamwe ijambo ry'Imana. Ibyakozwe n'intumwa. Reka dusome amagambo aboneka mu byakozwe n'intumwa igice cya 13 duhere ku murongo wa 32 tumanuka. Yego. Reka dusome twumve icyo ijambo ry'Imana rivugaho hano. Natwe turababwira inkuru nziza y'isezerano ryasezeranijwe ba sogokuruza. Yuko Imana ari twabisohorejeho twebwe abana babo ubwo yazuraga Yesu nk'uko byanditswe muri Zaburi ya 2 ngo uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye. Kandi kuko yamuzuye ubutazasubira mu iborero nicyo cyatumye avuga atya ati nzabaha imigisha ya Dawidi itazakuka. No muri Zaburi yindi yaravuze ati ntuzakundire uwera wawe kwabora. Kuko Dawidi amaze gukora iby'Imana yashatse mu gihe cye arasinzira ashyirwa kuri ba sekuruza arabora. Ariko uw'Imana yazuye ntarakabora. Nuko bagabo bene data mumenye ko ari muri uwo tubabwira kubabarirwa ibyaha. Genda gake uwo batubwira kubabarirwamo ibyaha. Tumubonye ko afite kamere zingahe? Ebyiri. Icya mbere tubonye ko afite kamere yande y'Imana. Y'Imana. Icya kabiri afite kamere yande ya Dawidi. Ya Dawidi kubw'umubiri. Ariko ikintu gikomeye cyane bahise banagaragaza ahangaha aya magambo ni meza cyane Imana ishimirwe ibyigisho. Batubwiye mahangaha bita bitugaragariza impamvu Imana yakoze uyu mugambi. Urabizi nubwo Paul ari gukunda guhera kuri Dawidi kubera Isirayeli ari kubwira. Ariko urabizi turi bene Adamu wakoze icyaha. Yego. Ukuntu bari guhuza ukwigira umuntu kwa Yesu n'impamvu yo kubarirwa ibyaha kwacu biratangaje. Erega harimo ikintu gikomeye niryo banga nibwo ubwira ubw'ubutumwa bwiza. Iyo usobanukiwe yuko ubumuntu bushobora kugirana isezerano n'ubumana. Ibyo bintu iyo bihuye nibyo bibyara gukiranuka. Yego. Kubera iki? Kubera yuko hari igihe abantu batekereza yuko umuntu adashobora kugera ku rugero rwo gukiranuka. Ariko ubumenyi icya mbere nuko Imana yifuza ko tugira ubumenyi bw'uburyo ibyo bintu bishoboka. Yego. Twamara kumenya ko ibyo bintu bishoboka. Erega biragoye yuko Imana ishobora gukora ibintu utazizera ko byakozwe. Niyo mpamvu ubumenyi nibwo bugingo buhoraho. Ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya. Kumenya ibi bintu niko kwakira ubugingo bwa Kristo muri twe. Kandi tukabwakira twambaye umubiri nk'uko Kristo yari yambaye umubiri afite kamere y'Imana. Nibutse amagambo twigeze kwiga n'ubundi ari muri Yoweli. Aho Imana yasezeranye gusuka umwuka wera. Yego. Mu mvura y'umuhindo n'imvura y'itumba. Bavuze ko iyo mvura y'itumba ni umwigisha w'ibyo gukiranuka. Cyane. A teacher of righteousness. Bivuze ngo n'ubundi ubwo bumenyi nibwo
kugakira ko kwizera nibyo bituriho bwo gukira. Reka tubwire baduteze amatwi. Abakurikirira ibyigisho bakabyakira bari kwakira umwuka wera. Yego. Ikijambo ry'Imana. Ni ijwi rirenga. Kandi abifuza kugira ngo ibyo bintu tubibasobanurire neza, reka dusome ayo magambo. Ingingo buriya ivuga iby'ijwi rirenga. Bonako twari tumaze kuvuga yuko ubutumwa bwiza umugambi bufite nuwo kugeza umuntu ku bumenyi bwimbitse. Kandi ubwo bumenyi nuko kwakira Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Kandi kwakira Yesu Kristo gukiranuka kwacu niko kwakira umwuka wera mu mvura y'umuhindo ndetse n'imvura y'itumba. Kandi umuntu yakira imvura y'itumba ikintu azakora ni iki? Azabwiriza mu ijwi rirenga. Reka dusome amagambo muri iki gitabo cyitwa Ivuga Butumwa kuri page ya 534 ahantu bavuga ngo ijwi rirenga. Baranditse ngo mu gihe cy'ijwi rirenga itorero rifashijwe no kugoborwa n'ubuntu bw'umwami waryo wahawe ikuzo rizasakaza hose kumenya agakiza ku buryo umucyo uzagera mu mijyi no mu midugudu yose. Isi yose izuzura kumenya iby'agakiza. Kandi kumenya iby'agakiza ni iby'iki? Nibyo kubabarirwa ibyaha. Kandi nkuko twe tumaze kubisoma kandi tuza gukomeza kubisoma. Kumenya neza Yesu Kristo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi kubw'umubiri, akaba umwana w'Imana kubw'umwuka, ibyo bintu kubyakira niko kumenya neza iby'inama y'agakiza. Kandi kubimenya ukabyakira niko kwakira gukiranuka kwa Yesu Kristo. Kandi uko kwakira gukiranuka niko kugeza abantu kukubwiriza ijwi rirenga. Ubwo rero duteze amatwi muri kwakira ijwi rirenga. Ikibazo akubwiye ni uko ijwi rirenga niba ari ikinyarwanda kiba cyakoreshejwe tukaza twumva nyine ko ari ugusakuza. Iyo umuntu yashakuje cyane n'abantu bagendana mikoro bumva ko kubwiriza ijwi rirenga ari ukuvuga ijwi nyine riri hejuru. Ariko icyo gitabo kibisobanuye neza. Ijwi rirenga ntabwo ari imbaraga. Ijwi rirenga ni ubutumwa. Ni ubutumwa ntabwo ari imbaraga. Kubera yuko iki kintu uri burani nacyo Abayuda kugira ngo bamenye ibya Yesu byabagoye. Bari barasomye muri Maraki ibya Eliya. Bari bategereje Eliya uzaza, batangira gutekereza Eliya mu mbaraga. Eliya aje mu butumwa bwa Yohana umubatiza ntibamumenye. Kuko abantu bagiye bategereza ubutumwa noneho aho kugira ngo batekereze uburyo ubutumwa buzavugwa bagatekereza imbaraga izakoreshwa. Nyamara ikintu abantu bagomba kumenya, ubutumwa buhindura umutima bugomba kuza mu ijwi rituje nk'uko byagenze mu gihe cya Eliya. Nibyo. Ese igihe Eliya yari ategereje ijwi ry'Imana yaryumvise mu nkuba, yaryumvise mu muyaga, yaryumvise ryari? Mwituze. Mwituze niho tuzahererwa iki? Ibyiringiro. Mu yandi magambo, mwuka wera mu mvura y'itumba no kubwirizwa ijwi rirenga ni ibintu bigomba kuza mu mwuka utuje. Ikintu uvuze muri iri somo turi gusoma byakozwe n'umuntu kintu cyantangaje. Ntiwabonye yuko Pawulo atangira ababwira iby'ububwiru bw'ubumana n'ubumuntu bwa Yesu. Yego. Kugira ngo abantu babyumve yuko ari cyo Bibiliya yavuze amaze kubibasobanurira. Niho ageze ku murongo tugezeho abantu turi umunani avuga ngo nuko bagabo bene data mumenye ko muri uwo amaze kumubabwira. Yego. Imana yigize umuntu ubumuntu w'Imana bugahura. Amaze kubaho ubwo bumenyi ahise ababwira ibyo kubabarirwa ibyaha. Nta muntu rero buryo ubabarirwa ibyaha atarasobanukirwa neza ibi bintu. Baduteze amatwi. Nzi neza yuko ubu ikibazo kivutse. Umuntu agiye guhita avuga ngo none se ubu ngubu ko nari nzi ko nababariwe kandi ibintu akaba aribwo mbyumvise. Kubabarirwa ni urugendo rukomeza. Ni urugendo. Ntabwo ibyo bintu biba birangiye. Hari ibyo utaruzi none uyu munsi urabimenye. Kubyakira ni ukubabarirwa ibyaha. Reka dutange urugero. Iyo umwana w'uruhinja akivuka abazi mama we, ariko uzi ukuntu abazi mama we, abazi umuntu umwonsa, nubwo bumenyi bafite kuri mama we, nta yindi sano abazi. Ariko hashize iminsi uko agenda yisumburaho agenda agira ibindi bintu amenya ku mubyeyi we, kugeza ubwo azasigara azi mama we utakinamwonsa, ahubwo bishingiye ku isano bafitanye. Yego. Ibyo rero baduteze amatwi. Igihe cyose twiga ijambo ry'Imana, niwumva ijambo rye kuguca intege, ahubwo unezezwe no kumenya ubumenyi bugize gute bwisumbuyeho. Reka dusoze amagambo rero wumve uburemere bwayo. Ku rugero rusesekaye, umwuka w'Imana ugira abantu bashya azaba yahawe abakozi bayikorera n'umwete mwinshi
ku buryo umucyo w'ukuri kwagenewe ab'iki gihe uzagaragara umurika ahantu hose. Yigijwe rirenga umucyo ni uzagaragara umurika ahantu hose ahantu hose kandi ubwo n'ubutumwa n'ubutumwa jambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byanjye ubu ni wo mucyo n'umucyo umurikira inzira za umucyo umurikira inzira yanjye kandi inzira zigendwamo n'ibirenge kandi ibirenge bigiranwa n'umutima umutima ukagiranwa n'intekerezo ubwo rero umucyo ugomba kwinjira mu ntekerezo ku buryo buriya ijambo ry'Imana rivuga ibintu bikomeye niyo nzima n'abantu iyo bifuza gukirwaho ikimenyetso cy'Imana bategereje ko ikimenyetso ndari ikintu bazabona kigaragara ariko gushyira kwakira umucyo kuwushyira mu bikorwa umunsi ku wundi iyo byitwa kwakira ikimenyetso cy'Imana ibyo ni ukuri ni nk'uko n'abakizakira ikimenyetso cy'inyamaswa ntabwo ari ikintu bazaba kibatunguye ngo kibikubiteho ni abantu bimenyereje imigambi n'imigirire n'imikorere bya Satani ni ruto ni ruto iby'isi saba iby'isi saba none Satani akaza kubasiringa kubashyiraho ikimenyetso cy'uko abo bantu bose bujuje ibyangombwa arabi ku buryo ijwi rya Satani bazajya baryumva nk'uko abantu b'Imana bumva ijwi rya nde bumva ijwi ry'Imana reka rero dukomeze aya magambo ya mirongo reka tubone kujya dusubira muri 38 dukomeze na 39 ibyakozwe mu gice cya 13 nuko bagabo bene data mumenye ko ari muri uwo tubabwira kubabarirwa ibyaha kandi uwizera wese atsindishirizwa nawe mu bintu byose Imana ishimwe cyane iby'amategeko ya Mose atabashaga kubatsindishiriza ariko niyo nzira urumva ikintu gikomeye kivugwa bivuze ngo amategeko ya Mose niba atarabashije gutsindishiriza abantu kandi ahari ubwo bantu bari muri isezerano rya kera ubwo bivuze ngo ibituri kwiga ni irihe sezerano ni isezerano rishya Imana igirana n'abantu bose ryahamijwe n'amaraso yanyu ya Yesu Kristo ibi bintu ni ingenzi ko tubimenya cyane kandi amaraso ya Yesu Kristo yaramenwe cyane ubwo rero iri sezerano Imana yarigiranye n'abazamwizera bose kugeza ku mperuka y'ibi ibyo ni ukuri hari igihe tujya dusoma amagambo nibuka ikintu nibutse ikintu abantu wenda bakumva ibi bintu binagenewe hari n'ukuntu abantu n'ubu ngubu badukurikiye hari umuntu wenda uribuze kuza gufungura nka linki agahita abonamo wenda n'abantu yasanzwe azi ko wenda badasengera no mu itorero rimwe cyangwa se wenda bavuga ibintu bo bitandukanye n'ibyaho ajya gusengera ajya avuga ku buryo abantu baraciyemo ibice ariko ubutumwa bwa turi kuvuga burareba abantu bose ntabwo bugenewe idini nari ntabwo bugenewe idini bugenewe abaremwe bose kubera yuko icyo kintu abantu bagomba kukimenya buri ubutumwa bw'abamarika batatu nta dini bugenewe cyakora wenda bushobora kugira ababubwiriza bitewe n'umucyo babonye ariko ni ubugomba kubwirwa iki abari mu isi yose amahanga yose amoko yose niki n'indimi zose ubu butumwa rero bugenewe umuntu wese none dore ikintu gitangaje harimo abantu bashobora gusuzugura ibintu turi kuvuga barebe ku murongo wa 40 umurongo wa 40 yanditswe ngo nuko mwirinde kugira ngo ibyavuzwe n'abahanuzi bitabasohoraho ngo dore mwabanyagasuzuguro mwe mutangare murimbuke kuko nkora umurimo mu gihe cyanyu uwo mutazemera naho umuntu yawe ubasobanurira umva nk'icyo kintu ibi bintu uko bitoroshye ko ari ubuhanuzi bw'iki gihe yego utakiye ibi bintu ijambo ry'Imana rihise rimuciraho iki iteka riravuze ngo dore rero mwabanyagasuzuguro mutangare murimbuke ibi bintu mugiye kubyumva mutangare murimbuke kubera iki kuko nkora umurimo mu gihe cyanyu uwo mudashobora kwemera naho umuntu yawe ubasobanurira buriya ari abantu badashobora gusobanurirwa ibi bintu ngo kubwo kwizera babyakire nta bundi buryo Imana ifite yabakiza gusa biragaragara ko Satani wakoraga mu gihe cya Pawulo n'uyu munsi ari ugikoresha abantu kuko hari ikintu twagarutseho nk'iri jambo avuze ngo dore mwabanyagasuzuguro mwe mutangare murimbuke iri jambo ryo gutangara kumva ibintu no kumva baratangara byibuka no muri Atenayi Pawulo abwirizaho byarabaye n'ubu ngubu hari abantu bari bwumva ibi bintu bagatangira kwirema amatsinda yo kujya impaka cyane bagahita bajya impaka iri jambo niba ryakira uko ni ijambo ry'Imana niba mara kuryakira urareka ngira inama abantu baduteze amatwi nujye wiga ijambo ry'Imana ibintu ukumva utari kubyakira ujye ubanza umenye ko iri jambo rihwanye na nyiraryo ubwenge bw'umuntu bushobora guhita bwakira ibi bintu ku rugero rwose jya ubwira Imana mu mutima wawe ngo ari amagambo numvise ko ari ayawe kandi ndabyizeye nti imbaraga zo kuyagenderamo
aho kugira ngo uje impaka uhinyure ibintu bikuzanira umuvumo wa mugani wa Petero avuga kugisho bya Paulo senga Imana kugira ngo ikuyobore. Dusubire rero muri amagambo twaraga mu rwandiko Paulo yandikiye Abaheburayo. Cyo cyambere. Igice cyambere. Reka dukomeze muri kino rwandiko rwandikiye Abaheburayo. Mu gice cya mbere ku murongo wa 6 no tugiye gukomeza. Ariko nushaka ongera uhere ku murongo wa 5 kugira ngo abantu bongere bumve uburemere bw'iri sezerano. Data wa twese yagiranye n'umwana we. Handitswe ngo mbese ari nde mu bamareka Imana yigeze kubwira iti uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye. Cyangwa ngo ivuge iti nzaba se nawe azaba umwana wanjye. Kandi ubwizongera kuzana imfura yayo mwisi izavuga iti abamareka b'Imana bose bamuramye. None hari umuntu ushobora ijambo ry'Imana ntiritubuza kuramya abantu cyane. None abamareka bo mwiju bategetswe kuramya Yesu, kuramya Yesu. Kandi ijambo ry'Imana Yesu ubwe niwe wivugiye ubwe yatanga amategeko ngo ntimuzagira undi muramye uretse nde uretse Imana yonyine. Ubwo Yesu ni iki? Ni Imana. Murongo wa 7 ibyo abamareka arabivuze iti ihindura abamareka bayimiyaga n'abagaragu bayi bahindura ibirimi by'umuriro. Ariko iby'umwana wayo byo yarabyeruye iti intebe yawe Mana ni iy'iteka ryose, inkoni y'ubugabe bwawe ni inkoni yo gukiranuka. Kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome, nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima ikakurutisha bagenzi bawe. Ariko subira ku murongo wa 8 handitse ngo ariko iby'umwana wayo byo yarabyeruye iti intebe yawe nde muntu intebe yawe nde Mana. Nukuvuga ngo data twese ahamije yuko Yesu nawe ari iki? Ari Imana. Arimo arabwira umwana we ngo intebe yawe Mana. Intebe yawe Mana. Erega buri hari ikintu gitangaje. Reka dusome amagambo kugira ngo duhamye ibi bintu. Reka dusome amagambo mu gitabo kivuga butumwa kuri page 175 twumva uburemere bw'aya magambo. Baranditse ngo umwana w'Imana wabayeho mbere kandi wibeshejeho. Yego. Kristo ni umwana w'Imana wabayeho mbere na mbere kandi wibeshejeho. Mu gihe avuga kuba yarabayeho mbere na mbere, Kristo yerekeza ibitekerezo inyuma mu bihe bitazwi. Nibe bitagize gute? Bitazwi. Aduhamiriza ko nta gihe kigeze kibaho atari kumwe n'Imana ihoraho. Uwe w'Abayuda bumvaga ijwi rye avuga yari yarabanye n'Imana kuva kera kose. Mwene magambo Yesu yari yabanye na data wa twese kuva kera kose. Uhere mu bihe bitagize gute? Bitazwi. Umva amagambo akomeye. Yari ahwanye n'Imana, ntagira itangiriro n'iherezo, kandi ashobora byose. Ni umwana w'Imana uhoraho kandi wibeshejeho. Ntabwo data wa twese ari umubesheje. Niyo mpamvu tugaruke kuri rya sezerano twavugaga. Ni isezerano bagiranye bombi bariho. Yego. Ntabwo ari uwabyaye undi. Ubwo ati none ndakubyaye uri umwana wanjye. Nkaho amubyaye nk'uko umugabo n'umugore babyara. Ariko ikintu gikomeye tugomba kumenya. Yesu yibwiriye abantu ngo nk'uko mubizi. Igihe bibazaga niba abantu baza mu yindi si nshya abantu bazabyara. Yesu yavuze ngo ahubwo ngo mu kuzuka nta kubyara ahubwo abantu bamera nk'abamarayika. Abamarayika ni iki? Ni imyuka. Imana yo ni iki? Ni umwuka. Nuko rero umwuka ntugira gute? Ntubyara. Ariko aho ntabwo duteje abantu urujijo. Igihe Imana yaremaga turabizi abantu bahawe itegeko ryo kororoka ni abantu bari bambaye umubiri gusa. Yego. Nta mumarayika wigeze ahabwa itegeko ryo kororoka. Yego. Kandi hororoka ibikomoka mu butaka ubyibuke abantu bakurikiye icyisho cy'abandi. Yego. Kubera yuko badakomoka mu butaka ntibororoka. Ariko uzareba ibikomoka mu butaka byose yaba ari ibimera yaba ari inyamaswa n'abantu birororoka. Ubwo rero twumva andi magambo akomeye cyane. Yesu yabayeho kuva kera kose nta gihe kigeze kibaho adahari. Nubwo ijambo ry'Imana reka niyo nzima reka mvuge ndi iki kintu kugira ngo abadukurikiye namwe kibanezeze. Niba Yesu yarabayeho igihe cyose bivuze ngo uwakiri kamere w'ubumana nawe azabaho igihe kingana iki cyose. Cyakora hazaba utandukanye na Yesu nuko umuntu we azaba afite itangiriro ariko ntazagira iki? Ntazagira iherezo. Nubwo ijambo ry'Imana rivuga ku bumuntu bwa Kristo igihe yari kuri iyi si
rinavuga mu buryo budaciye iruhande ko yariho mbere na mbere. Jambo yahoze hari Imana ndetse yari umwana w'Imana uhoraho, yunze ubumwe kandi ari umwe na se. Kuva kera kose yari umuhuza w'isezerano, muri we niho amahanga yo ku isi yaherewe umugisha, ari Abayuda n'abanyamahanga bose igihe bamwemeye. Jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana, nkuko biri muri Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere. Abantu n'abamarayika batararemwa, jambo yahoranye n'Imana kandi yari Imana. Kristo yeretse Abayuda ko nubwo bashoboraga kubara imyaka maze bakabavuga ko ataruzuza imyaka 50, ariko ubuzima bwe nk'Imana ntibwashoboraga kubarwa n'umwana w'umuntu. Imyaka Kristo yamaze mbere yo kwigira umuntu ntiyashyirwa mu mibare. Bivuze ngo ntibaho. Ikintu kitashyirwa mu mibare ntikigize gute? Ntabwo kibaho. Umva ikintu gikomeye rero. Ubugingo Yesu afite n'ubw'umwimerere ntabwo ari intizanyo, kandi ntibwakomotse ahandi. Ntabwo bwakomotse kuri Data wa twese. Ni abantu bavuga ngo yararemwe. Ntabwo yaremwe. Ntabwo yaremwe. Yesu yaravuze ati ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Nk'uko biri mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya 5 umurongo wa 12. Muri Kristo harimo ubugingo bw'umwimerere butari intizanyo kandi butakomotse ahandi. Yesu yaravuze ati ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Ubumwana bwa Kristo ni ibyiringiro by'ubugingo buhoraho kumwizera. Amen. Ubwo rero kuba duteze amatwi bagomba kumenya neza yuko ubundi kwakira ubu butumwa mw'ubu buryo ni ukwakira ubugingo buhoraho, kandi ubu bugingo bungana n'ubugingo bw'Imana idapfa. Urabona dukurikije wenda aho ikiganiro kiri kwerekeza n'iminota dusigaranye, ngira ngo abantu badukurikiye baribuka yuko turi kurebera hamwe ubumana n'ubumuntu bwa Yesu bihurijwe hamwe n'icyisho turi kureba, kandi ntabwo turi kubireba nk'ibihurijwe hamwe muri Yesu gusa, ahubwo ijambo ry'Uwiteka ryatugaragarije yuko no muri twebwe kugira ngo tubashe kwigiramo ubugingo buhoraho. Kuko twebwe nk'uko twabize mu cyiciro cya mbere, abakomoka mu butaka, igitaka giciriweho Uwiteka, ibyiringiro byacu ngo bamaze kubidusomera biri mu kwakira Kristo we wifitemo kudapfa. Dukurikije rero ahantu icyigisho kiri kwerekera mu bibazo abantu bagenda bagira cyangwa se no mu mpaka abantu bagenda bajya, dukurikije ibyo twabwiwe, ibyakorewe Kristo ngo twabye kamere ze ebyiri, bikoreka mu muntu gute kugira ngo nawe yigire muri kamere? Kuko byanga bikunze ko Paul yabivuze mu byakozwe n'intumwa, ahubwo bumenyi bugomba gutuma umuntu ababarirwa ibyaha bye. Ntabwo ibi byose turi kubyiga kugira ngo twungure abantu ubumenyi, wenda wari ufite abantu bajyaga impaka ku ngingo ngo tujye tumwongereye ibihamya ari bujye kubatsindisha. Yego. Ahubwo turi guha abantu bwa bumenyi Yesu yavuze muri 17 butuma bakira ubugingo bwa Kristo muri bo. Yego. Kugira ngo ibi bintu byo kuguhuzwa kw'izi kamere ebyiri bikorerwe mu muntu bigenda bite? Yesaya igice cya 7. Turahera ku murongo wa 14 tugere ku murongo wa 15. Hari umutwe w'amagambo hejuru ku murongo wa 10 uvuga ngo Yesaya ahanura umwari uzabyara Imanweli. Yego. Ni kuvuga Imana iri kumwe natwe. Turahera ku murongo wa 14 ugeze ku wa 17 handitswe ngo nicyo kizatuma Uwiteka ubwe ari uzabihera ikimenyetso. Dore umwari azasama inda, azabyara umwana w'umuhungu amwite izina Imanweli. Uwo ni Yesu yambaye iki? Umubiri. Umurongo wa 15. Amata n'ubuki nibyo bizamutunga kugeza aho azamenyera ubwenge bwo kwanga ibibi agakunda ibyiza. Ntushaka kurekeraho. Niki kizamutunga kugira ngo agere ku rugero rukwiriye? Amata n'ubuki. Amata ni iki? N'ubuki. Ubwo rero ibyanditswe byerevuga amata nk'iki? Nk'ijambo ry'Imana. Mwifuza amata, niko Petero yandi. Ibyo ni ukuri. Ubuki ni iki? Uzi ijambo ry'Imana rikomeye ubuhanuzi. Kwiga ijambo ry'Imana mu buryo bworoheje kugeza ubwo uzasobanukirwa n'ubuhanuzi bizakugeza ku rwego rwo kwanga ikibi ugakunda icyiza nk'uko Yesu yambaye umubiri yari ameze. Yego. Ibyo bivuze ko n'ubundi kugira ngo ubutungane cyangwa se ubwiru bw'Imana aho umuntu agomba kuko kugira ngo tubashe kugira imico nk'iy'Imana muri twebwe, ntabwo ari uko umuntu azagira bene ubumenyi bwonyine nk'ubumenyi buri mu mutwe. N'ubumenyi bugomba gutuma ahinduka icyaremwe gishya cyane. Dusomera amagambo ari hano ngo iyi ni insanganyamatsiko ikomeye. Tugiye gusoma amagambo ahuye nayo twasomye muri Bibiliya yanditswe muri kino gitabo cyitwa Ubutumwa bwatoranijwe volume ya 3
kuri page 159 ni mu kicu cy'21 kitwa ibyo Ellen White yatangaje kunama yabereye imine ya police. Yego. Handitswe amagambo avuga ngo kuri iyo page 159 iyi ni insanganyamatsiko ikomeye kandi ikomoka mu ijuru yirengagijwe ku rwego rukomeye mu biganiro kubera ko Kristo atigeze aremerwa mu mitima y'abantu. Genda gake. Iyi ni insanganyamatsiko iba yarirengagijwe kandi igihe insanganyamatsiko yigishijwe mu by'ukuri Kristo agomba kuremerwa mu mitima yacu agatura muri twe. Iri ni ijambo ry'Imana rivuga ngo nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe nimusabe icyo mushaka. Buriya Yesu nta kintu yigeze asaba Data twese ngo akimwime, natwe amagambo y'Imana amara kugwira muri twe. Yesu Kristo agatura muri twe tugahinduka muhagarariye mu isi, tuzasaba icyo dushaka cyose tugihabwa. Ese ubwo tuzasaba iki? Tuzasaba amazu, oya, tuzasaba amasamu, tuzasaba yuhuje n'ubushake bw'Imana, ubushake bw'Imana ari byo bizaramba iteka. Mwari magambo tuzasaba ibyo umubiri kubera ko ibyo umubiri byo biciriweho iki? Biciriweho iteka. Kandi Satani yakoresheje uburyo bwe ngo bigende gutyo kugira ngo Kristo ataba ingingo yo gutekerezwaho no guhimbaza. Iri zina rikomeye cyane kandi ry'ingenzi rikwiriye kuba ku rurimi rwose cyane. Gusa ikibazo wumve baravuze ngo iyo miterere ni ibyo Satani yifuje ko biba gutyo, niyo noneho abantu bamwe batabyirengagije nabo babivugiye ugeze kubigaruka twagiye tubibwira abantu, niyi ngingo iba yiyizwaho kugira ngo abantu bayakire kubwo kwizera. Benshi baraza kubihindura ikiganiro cy'impaka. Yego. Ariko niba bijyaho impaka twabonye amagambo avuga ngo iki? Ni ugucirwaho iteka no kurimbuka. Buriya ijambo ry'Imana ni ryiza. Iyo uhuye n'ijambo ry'Imana ukumva utari ku rugero rwo kuryakira, ushimira Imana kuko ni ikimenyetso cy'uko ubwenge bw'Imana buruta ubw'iki? Bw'umuntu. Hakomeza avuga ngo iryo nahindukiye umubwiriza nkurikije ubusonga Imana yampaye ku bwanyu kugira ngo umbwirize abantu ijambo ry'Imana ryose ariryo bwabwira ubwahishwe uhereye kera kose n'ibihe byose, ariko none bukaba bwarahishuriwe abera bayo ab'Imana yishimiye kumenyesha ubutunzi bw'ubwiza bw'ubwo bwiru bwageze mu banyamahanga aribwo Kristo uri muri mwe ariryo byiringiro by'ubwiza. Niwe twamamaza tuburira umuntu wese tumwigisha ubwenge bwose kugira ngo tumurikire Imana umuntu wese amaze gutunganizwa rwose muri Kristo. Ariko ayo magambo arakomeye cyane. Niwe twamamaza tuburira umuntu wese tumwigisha ubwenge bwose kugira ngo tumurikire Imana umuntu wese amaze gutunganizwa rwose muri Kristo. Yego. Umurimo w'ubutumwa bwiza n'uyu, nuko tuzamurikira Imana umuntu wese amaze gutunganyirizwa muri inde muri iri muri. Yego. Icyo nicyo gituma nkora cyane ndwana n'umwete nkuko imbaraga ze ziri zinkoreramo cyane. Imana ishimwe. Abakorosayi bari kubona icyo Abakorosayi cyo cyambere 25 mbere yuko Pawulo akora umurimo izi mbaraga zagomba kubanza kumukoreramo. Nibyo. Kubwo kwizera zikamwemeza Yesu Kristo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi kubw'umubiri akavuka akaba umwana w'Imana kubw'umwuka, kandi kuba uko Yesu Kristo yabayeho mu isi nibyo byamuhesheje imbaraga kubera ko igihe ijambo ry'Imana rivuze ngo nihabeho ibyo bintu bigomba kuba. Ubwira ijambo rihamije neza yuko ibyo bintu bibaho, uryakira wese kamere y'umuntu ibasha kwakira kamere y'ubumana, maze umuntu akagenda yanga icyaha nk'uko Kristo atigeze yakira icyaha mu bugingo. Twebwe turonze tukababarirwa ibyaha kuko twarabikoze, ariko Yesu yamara gukiza umuntu akamwe ugenda ntukongere kugira gute gukora icyaha ntukongere gukora icyaha ukundi. Ibi bintu ubwo turi kugenda dusatira umusozo w'iki cyigisho ndagira ngo abantu banabizirikane mu mugambi w'iki cyigisho binabatere no kuza nyuma yo kwiga iki cyigisho gukomerezaho bacukumbura mu byanditswe byera muri Bibiliya zabo. Yego. Kandi uko bigira ijambo nk'uko ubaze kubibabwira bumve ko bari kwakira ubugingo bwa Kristo muri bo. Reka dukomeze aya magambo. Bakomeza bavuga ngo aha niho hari umurimo w'abagabura bavuga ibya Kristo. Nk'iki kintu we umurimo wacu nta wundi biravuze ngo niba hari umugabo utigisha ibi bintu ni twebwe, kandi niwo murimo Imana yaduhaye kugira ngo tujye kwigisha abantu ibi bintu. Nibwo tuzamurikira Imana umuntu wese
amaze gutunganyizwa rwose muri Kristo. Kuko ngira ngo ukuri no gucyaha niba ijambo riduhamirije ngo hano hari umurimo w'abagabura bavuga ibya Kristo. Umugabo utigisha ibi bintu kumutega amatwi no kwishyira mu kaga. Erega uku ni ukuri kw'iki gihe. Kandi umuntu wese utigisha ibi bintu ni nubwo yaba afite ishyaka ryo kwigisha, aba ari ishyaka ritava mu bwenge. Buriya mu cyigisho twize, mu cyigisho cya kane, mu byigisho twize, harimo ingingo ikomeye cyane igaragariza abantu yuko birashoboka yuko umuntu abasha kugira ishyaka akarwanya Imana, nyamara yibwira ko ahagarariye iki Imana. Ibyo Pawulo yavuze ngo ishyaka ritava ku bwenge, kandi ubwenge ni ukumenya Imana. Ubwo rero umuntu wigisha atamenya Imana aba afite ishyaka, ariko iryo shyaka ntiriva ku bwenge kuko ridatuma abantu bakira Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Hari igihe umuntu hari igihe icyo kintu abantu wenda babihinyura, ndagira ngo hari wenda babyumve, hari igihe umuntu avuga nk'ayo magambo ijambo ry'Imana rivuga bakagira ngo ni uguhinyura abandi bantu bigisha. Ariko niba ibyanditswe bigera bitubwiye kuko uri kwikigera ko abantu bonyine bagomba kubwirwa, ngira ngo abantu bazi ibintu bita fast food. Ni ibyo kurya nyine abantu barya bagahaga, ariko byifitemo intungamubiri zero, ntacyo bishobora kungura umubiri. Rero umuntu akumva yuko icyunda apfa ari ukumva ahantu abantu babwiriza, ahubwo niba bavuze ngo aha niho hari umurimo w'abagabura bavuga ibya Kristo. Umurimo wacu ni ukubwira abantu ibingibi, kandi iri niryo jwi rirenga nk'uko twabibonye. Kandi ababyakira niko bita kwakira umwuka wera mu mvura y'umuhindo ndetse n'imvura y'itumba. Yego, kuko uyu murimo utakozwe kuko Kristo n'imico ye, amagambo ye ndetse n'umurimo we bitashyizwe imbere y'abantu, uko amatorero ameze mu by'iyobokamana birarega ababwiriza bayo. Iyo tuza gufata umwanya erwa ibintu Imana bidukangura kwihana, ubundi ibi nibyo twakwigishije abantu bakamenya uburyo kamere muntu ufite. Ntabwo Imana iguciraho iteka kubera kamere muntu ufite, ahubwo uzacirwaho iteka kubera ko wanze kwakira kamere y'Imana, kandi iyo kamere yiteguye gukorana nawe niba ushaka kubyakira kubwo kwizera. Ibyo ni ukuri. Nta buzima bw'ibya mwuka buyarangwamo, kandi nta bushishozi mu bya mwuka buharangwa. Bivuze ngo nta n'umwuka w'Imana uhari. Sa n'usoma hakurya. Reka dusome andi magambo ari ku ipaji ya 61. Barahita bashimangira ingingo yo kwibarungwaho. Yego. Ibande cyane ku kwigira umuntu kwa Kristo no guhongerera kwe. Niba Kristo ari byose kandi akaba muri buri wese muri twe, kuki mu matorero hatariho kwibanda cyane kwigira umuntu kwe ndetse n'igitambo cyo kuduhongera bidatindwaho? Kuki imitima n'indimi bidakoreshwa mu gusingiza umucunguzi? Ibi ni byo imbaraga z'abacunguwe zizakora mu bihe bizira iherezo. Ibi nicyo cyigisho tuzakomeza kwiga ubuziraherezo, kwigira umuntu kwa Kristo no kuduhongerera kwe. Cyane amagambo arasobanutse. Erega buriya ukuri kw'iki gihe kugizwe n'ibintu bine. Icya mbere ni ubuturo bwera, yego, buhujwe n'iminsi 2300 cyo gihe cy'urubanza. Ni amategeko y'Imana no kwizera kwa Yesu. Yego, ibindi byose ntacyo bishobora kumara umutima w'umunyabyaha. Bivuze ngo buri ngingo yose yigwa igomba kwerekeza kuri izo ngingo. Buriya Bibiliya yuzuyemo ingingo nyinshi. Baranditse mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze ngo hari ukuri kw'agahano kuboneka mu ijambo ry'Imana, ariko ukuri kugenewe iki gihe ni k'umukumbi ukeneye. Yego, izi ngingo nizo tugomba kwibandaho. Kandi banditse amagambo akomeye ngo umuntu utibanda kuri izo ngingo nubwo aba yibwira ko ari gukora umurimo ahubwo aba arimo yangiza umurimo. Ni nk'uko wakubwira ufite umwana ugomba kurerwa akagaburirwa kandi agakura, umubyeyi ukaba ugiye guhaha kugira ngo ugaburire umwana we, umubyeyi akakubwira ati rero mu isoko hari ibiryo byinshi ariko byose simbigutume, yego, dore ibyo umwana wanjye akeneye ngibi. Ni ibyubaka umubiri, ni ibirinda indwara, ni ibitera imbaraga. Noneho umuntu wajya kubona azanye ibyubaka umubiri gusa biraburamo iki? Ibirinda indwara n'ibitera imbaraga. Ntihandi umuntu azavuga ati ko duhora twiga. Hari abantu bajya batubaza ibibazo ukavuga ati se Bibiliya ninjya kuyiga ndayihera he? Uretse ko nta forumu iriho mu kwiga Bibiliya, ariko nk'iri ngiri ni ibanga tuba tunayishuriwe. Yego, ibande cyane ku kwigira umuntu kwa Kristo no guhongerera kwe. Yego, noneho kugira ngo abantu bahamagare kuri telefoni babwirane ibintu bya ntakigenda, uhamagare nk'umubwiriza cyangwa uhamagare nk'umuntu umubwira ariko
ni nk'ikiye gitabo nakwiga naye masomo nareba muri bibiliya yatuma numva ibi bintu neza abantu bagiye bakunda kumbaza ibyo bintu ariko hari ibanga nasobanukiye mu byanditswe byera umuntu avuga ati mu mwuka w'ubuhanuzi nahera namenye ibanga ryiza mbwira umuntu ngo hera mu kugana Yesu icyigisho cya gatanu kwitanga nurangiza uhita usubira ku cyigisho cya mbere yego numara gusobanukirwa no kwitanga ibindi bintu byose bizakorohera ese waruzi ko irarika Yesu aha buri muntu wese mbere yuko bagira ibindi bintu bakorana ni ugusiga ibyo afite byose akamukurikira ibindi bikubona gukomerezaho ariko utarafata umwanzuro wo kwitanga ibindi nabyo bihagarariraho cyane buri uriya musore w'umutunzi akimara kwanga irarika ryo kwitanga nta urugendo rwese ruhagarariraho cyane kandi ntacyo yari kubura uko yari ari kumwe n'umuremyi wa byose reka twekere ku musozo tume amagambo hari uraza no kugira ikintu tubwira gukora aya magambo n'ubundi mu rwego rwo kwerekera ku musozo ariko aya magambo tuyamazemo kuri page 61 twe ubwacu dukeneye kugirana n'Imana umubano uhoraho kugira ngo tubone uko twigisha ibya Yesu cyane bavuzemo n'icyo gushyikirana n'Imana nibwo tuzashobora gutanga ubunararibonye buzima bwacu bwite bw'uwo Kristo ari we kuri twe haba mu ngiro no mu kwizera yego twakiriye Kristo kandi kubw'umuhati mvajuru dushobora kuvuga iby'imbaraga iturimo yego abantu bagomba kureherezwa kuri Kristo gukiza kwe niko kugomba gushyirwa hejuru cyane bana habu cyuho iyo nzima rero wavuga ibya Yesu Yohana yaranditse ati ntabwo ibintu bya Yesu wabivuga byose ngo uzabirangize ariko hari ikintu gikomeye kiri muri iri jambo kwizera iri jambo ni ubugingo buhoraho amen ubu umuntu buhujwe n'ubumana ubwo bwitwa gukiranuka kuko muri kamere muntu nta gukiranuka kurimo ariko mu mana harimo gukiranuka ariko gukiranuka Imana idushaka wishaka ko tukugira twambaye umubiri nuko ntikuzakora mu kirere kuzakorera muri twe ndasaba Imana ngo abadukurikiye nabo zakomeza kudukurikira mwakirira arika ry'Imana Yesu yabaye mu isi yambaye umubiri nkuko natwe twambaye umubiri ariko nta cyaha yigeze akora yabitewe n'uko yishingikirije kuri se natwe nitwishingikiriza kuri Kristo tuzanesha icyaha tuzagira kamere y'Imana muri twe tuzaba nk'uko Imana ibishaka tuzagira gukiranuka kwa Kristo nibyo nsabira wadukurikiye mu izina rya Yesu amen reka dusenga amen Mana yacu uri mu ijuru wowe watanze ijambo ryawe kugira ngo riduhindukire ubugingo kandi ugahamya ko iri jambo imbaraga iririmo irihagije ku buryo idakeneye imbaraga y'umuntu kugira ngo ryamamazwe izina ryawe rihimbazwe amen iyo mbaraga rero ariyo mbaraga yazuye Yesu Kristo ikore mu mitima y'abaduteze amatwi kugira ngo buri muntu wese wifuza gukizwa na Kristo azambikwe kudapfa ari bwo bugingo buhoraho bw'Imana mu izina rya Yesu amen.